amanota 3 kuri Bugesera ni match mwari mwateguye mute mwishimye binganije merci match kwashimira match tuduteguye neza ni match tuzwe ikomeye kuko amakipe experience pura bakomeye so tuduteguye neza kugira ngo tubone insinzi hanyuma turabona mwishimye cyane kandi nyamara mu byukuri ari Bugesera bambwiye bati ashobora kuba rugutsinda hari ingingo wabatozaga umwaka ushize mwebwe nk'abakinnyi ukarumwarimo gafite oya buri nsinzi yose kana n'indi yari yose so twe twishimye ko mugenzi wacu agize anniversaire abagize na match nziza niyo bya dushimishije naho ubundi insinzi yari yose zirangana hanyuma mwishimye mugana imbere ubu ngubu basigaye mabiri na peri ya mbere intego zayo bimeze bitu ya intego ni igikombe intego ni igikombe ko aracyari karera cyabura match nyinshi tubara match ku yindi zo bwacu turimo turabara match ku yindi kandi twizera neza ko bizagenda neza kugera ku ntego yacu dusoroze kuri kefe ku giti cye turi kubona ndirance iri hejuru kefe uri gukina neza bikomeye niki cyagufashije uri gushaka kongera kwigurisha bimeze bite wari kwiyumva ute ubundi oya kwigurisha byo ni ngombwa so iyo cyose uzi icyo ushaka uri professionnel ugomba kumenya ko akazi kawe ari umupira so ugomba gukora cyane kugira ngo ugire icyo ugeraho so kumwanya ndakora cyane kugira ngo umeze nk'ipige form zanjye so kumwanya ndashimira imana ko mfite abantu babifashamo bari physique ari guca wacu nabandi bo muri gym so ndabashima cyane kandi ndanagumiza gukora nakira ko rwara cyari kare message ku bafana ba Rayon Sport bakomeze bazari benshi badushyigikire aracyari kare nyibacika intege ibyiza biri imbere Rensport yorari ya yindi ntego aba ari igikombe so ni ikipe yora ku gitutu so ku bwanyu navuga ko ntacyahindutse Rensport ni ya yindi ahubwo organisation yari yiyongereye kurushaho murakoze cyane ubu ni ha Bugingo Hakim watsinze igitego hano abafana rwose bari kumuha prime yo ni menshi cyane hanyuma Bugingo uriyumva ute ko gutsinda igitego cyatanze insinzi kuri uyu munsi ni ibintu byanshimishije cyane ni ibintu bidasanzwe kuri njyewe nicyo gitego cyane nsinze mu ikipe ya Rayon byambaye motivasiyo nyinshi cyane ubutanu ukomeza mugashyiramo imbaraga hanyuma Bugingo turi kubona Bugingo usa nk'aho ari kugenda afata umwanya wa mbere umwuka ari mwinshi tekinike nyinshi cyane twavuga ko ibanga ririho uri gukoresha muri iyi minsi nta kidasanzwe kirimo ni ugukora cyane n'igihe cy'umuntu kigeze bigenda bikunda gake na gake hanyuma turabona umufungo wagerageje kunyusamo amaso wenda batuvuberamo hano akagaprime message ku bafana ba Rayon Sport message nabahana ababwira yuko mbakunda cyane kandi banshimishije bampaye imbaraga nyinshi zo gukomeza kubaho ibyishimo kuraje sana bro